Ibihe byiza mwebwe mwese abakomeje gukurikira gahunda za BTN TV aho murereye hose haba mu Rwanda ndetse n'imahanga reka tubifurize kumeza kugira ibihe byiza aho muri hose mudukurikiye kandi mukurikiye ibiganiro byacu muri aka kanya turi mu ntara y'Iburengerazuba aho turimo kuganira n'abayobozi b'uturere dutandukanye tugize intara y'Iburengerazuba aho muri aka kanya tugiye kwakira umuyobozi wa karere ka Ngororero atuganirire kandi duhe ishusho nyayo ya karere ka Ngororero muri iyi myaka 26 u Rwanda rumaze rwibohoye mu bice bitandukanye by'ubuzima bw'akarere ka Ngororero turaganira ku bintu bitandukanye birimo imibereho myiza y'abaturage ubukungu iterambere ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye ibibana n'aka karere tubitse ko rero mukomeza kudukurikira mu mpande zitandukanye haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga abari mu Rwanda badukurikira kuri Stardust ku murongo wa 106 naho kuri Canal Plus badukurikira kuri 388 naho kuri satellite badukurikira kuri 782 reka rero tubifurize ibihe byiza aho muri hose ngewe kuvugana nitwa Gaston Nirembere mukanya tugiye kuganira ku buryo burambuye n'umuyobozi wa karere ka Ngororero aduhe shonyayo ya karere ayoboye ndetse adweshonyayo y'abaturage uko babayeho muri iki gihe adwe ndetse n'ishonyayo y'ikerekezo cy'aka karere turabahaye rero ikaze muri biganiro bya BTN TV hano aho turi mu ntara y'Iburengerazuba ntimugiye kure rero biganiro byacu birakomeje tugiye kwakira mukanya umuyobozi w'aka karere kugira ngo dukomeze kuganira kandi nangwe ntimugiye kure mukurikire ibiganiro bya BTN TV ni mukanya rero ntimugiye kure kugira ngo mubaze aba karere ka Ngororero mushobora no gukurikira ibijyanye na karere ubuzima bw'akarere kanyu hanyuma ibindi byinshi umuyobozi wa karere akaba agiye kubidusobanurira ku buryo burambuye mu kanya gato cyane ntimugiye kure
reka nongere basuhuze mwese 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 kuri BTN muri aya masaha nko maze kwimenyera turi mu ntara y'Iburengerazuba no BTN TV yabaye yashiye mu kimburi iyi minsi kugira ngo turebe uburyo abaturage batuye mu ntara y'Iburengerazuba babayeho habari w'igihe cy'icyorezo cya COVID-19 cyangwa se n'ubundi buzima bwabo bwa buri munsi by'umwihariko turiba imyaka 26 irashize u Rwanda rwibohoyise abaturage batuye muri aka karere mu turere tugeze kuri turindwi ko mu ntara y'Iburengerazuba babayeho bate turareba cyane n'imibereho myiza y'abaturage turebe ubukungu turebe iterambere turebe ku bikorwa remezo ndetse turebe n'ubuzima bwabo muri ibi bihe icyorezo cya COVID-19 ku munsi w'ibi rero twari turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu twari twabasezeranyije ko kuri uyu wa gatandatu tuza kuganira n'umuyobozi w'akarere ka Ngororero ndetse na Nyabihu kuri iyi saha ndi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Ngororero aho tugiye kuganira kuri ibyo byose twavuze bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage iterambere ry'aka karere ka Ngororero ubuzima bw'abaturage bahatuye ese kugeza kuri ubu ngubu babayeho bate ibibazo bafite ni ibihe ese ingamba zihari mu kubikemura zo ni izihe turi kumwe na Ndayambaje Godfrey nguhaye ikaze ndakoze cyane BTN turabashimiye kandi ko mwitabiriye ubutumire bwacu mukaza no mu karere ka Rubavu kuko haturi ni mu karere ka Rubavu murakoze cyane nguhaye ikaze uratangira wibwira abadukurikiye nubwo nakuvuze ariko baba bakeneye no kumva ijwi ryawe murakoze cyane murakoze nitwa Ndayambaje Godfrey wandi umuyobozi w'akarere ka Ngororero akarere ka Ngororero akaba ari kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Iburengerazuba ni akarere kagizwe n'imisozi miremire kagize n'imigezi myiza ishobora kubyaza umusaruro ikabyara amashanyarazi iyo urebye rero akarere ka Ngororero n'akarere kari ku buso bungana na kilometero kari 679 gatuwe n'abaturage 382,000 na 984,000 urumva ko ni umubare utari mutoya ku buryo usanga abaturage batuye ku bucucike bungana na 493 kuri kilometero kare imwe aka karere rero ni akarere kagizwe n'imirenge 13 tukari 173 n'imidugudu 419 abaturage bagatuye bari mu ngo 193,416 akaba ari akarere by'ukuri nako gakataje mu iterambere navuze ko ni akarere gafite imisozi miremire ariko ya misozi miremire ibyazwa umusaruro ku buryo usanga 95% ijana by'abaturage batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi ibyo rero bituma ubukungu bw'akarere bushingiye ku buhinzi ibihingwa bihera ahera ibirayi ibishyimbo ibigori imyumbati hera ingano na akarere kabamo urutoki na akarere keramo ibihingwa bitandukanye ariko by'umwihariko akaba ari akarere gafite igipande kimwe keramo ikawa n'ikindi gipande keramo icyayi kimeze neza kiryoshye kandi gikunze kuba icyambere ahantu hatandukanye iyo urebye rero twinjiye mu bukungu bw'akarere mu buzima bw'akarere muri rusange ni akarere usanga gafite opportunity nyinshi cyangwa se amahirwe menshi yo kubyazwa umusaruro ku buryo abantu bashaka gushora imari bashobora kuza mu karere ka Ngororero mu gushora imari bashobora kujya mu bikorwa bitandukanye hari ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro aho usanga amabuye y'agaciro aboneka ahantu hatandukanye henshi mu karere kacu muri buri murenge usangamo koruta wolufuramu gasegereti ametisite iwe rishyashya ndetse n'andi mabuye abahanga bagishakisha kugira ngo bamenye uko ubwoko bwayo iyo urebye rero ubuhinzi bw'icyayi n'ikawa nabwo ushobora gushoramo imari kuko ubutaka bwa Ngororero bwira ikawa n'icyayi nk'uko mbivuze byumvikane rero ko umuntu ushaka kumbuka cyane kugira amafaranga menshi arashobora kuza akongera ubwo buso kuko ubuso wingaho ikawa n'icyayi buracyari butoya ikinanoneyemera atarinjira mu mukungu cyane tuzaza turebe ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage kugira ngo tuze kureba ese umuturage wo mu karere ka Ngororero ubuzima bwe kugeza kuri ubu buhagaze gutyo watubwiye ko abarenga kuri 190 batunzwe n'ubuhinzi ahantu hari ubuhinzi cyangwa se abantu bahinga usanga bihaza mu mirire aho kugeza kuri ubu ngubu mu karere ka Ngororero haracyagaragara ni kumwe mu karere ko mu ntara y'Iburengerazuba usanga ikibazo cy'imirire mibi y'abana cyangwa se igwingira bikigaragara byo bihagaze gute mugeze he muhangana n'iki kibazo murakoze cyane ku bijyanye n'imibereho myiza iyo urebye twavuga ko kuba hari imirire mibi yagaragaye mu karere ntabwo ubundi ari ukuvuga ko ari ubukene bwinshi bukabije ahubwo ni ya myumvire bigomba guhinduka
kuko nkuko nabivuze na kariye karinka dufite inka zimaze gutanga turebye muri gahunda ya girinka ni 111 bimaze birenga aho rero nizanka zibyara tanga umusaruro ku mata abana bashobora kunywa mata ariko nyine nkuko byagaragaye mu minsi yashize twari turi mu bantu bafite mirire mibi mu murenge wa Gashubi ni murenge wabwira mu murenge wabwira mu kagari ka Gashubi aho rero mpere nko nkaho muvuze twari dufite abana bagera kuri 46 bari bafite mirire mibi ariko muri uyu mwaka abo bana bose bavuye mu mirire mibi nanone iyo urebye usanga imibare ahantu hatandukanye aho byagaragaye ko abaturage bacu abana bafite imirire mibi ibyo byagiye bigabanuka bitewe n'ingamba zagiye zifatwa zitandukanye twose turimo tw'igikoni birenze 30 tumaze kubaka mu karere hafi buri muturage murumva ko hafi buri rugo turifuza ko haboneka akarima k'igikoni twateye imbuto zera zigomba gufasha abaturage ziribwa izo nizera ariko utuma tw'igikoni twe duhita tubyazwa umusaruro nanone twakoze icyo bita igikoni cy'umudugudu aho ni ahandi ababyeyi bahabwa amahugurwa yo guteka neza indyo yuzuye buri wa kabiri na buri wa kane muri buri mudugudu kugira ngo barwanye ya mirire mibi ibyo rero byatumye tubasha guhangana na iki kibazo kijyanye n'imirire mibi ariko n'utugarutse n'ubuzima muri rusange mu bijyanye n'imibare ku mirire mibi ukugeza kuri ubu ngubu byagabanutse ariko bigeze ku kihe kigero murakoze urebye twari turi dufite imirire mibi twagiraga abana bangana na 482 abo bana bose bavuye muri imirire mibi dusigaranye abana 40 nabwo nuko bari bafite n'ibindi bibazo bijyanye n'ubuzima ariko nabwo turi gukora ibishoboka byose kugira ngo bavemo ariko nako dufate ingamba kugira ngo batagira umwana mushya nawe winjira mu mirire mibi ibyo rero ko impamvu tubikora impamvu tunabishobora ni uko ari akarere by'ukuri kera kandi aho bigaragara ko umuturage iyo amaze gusobanukirwa neza n'icyo umwana akwiye kurya ibitunga urugo ntabwo bibura ariko nanone birahuriramo n'ibikorwa bitandukanye n'ubundi yaba bya binini ntangiye kuvuga by'ubukungu akazi kagiye gatangwa binyuze muri VUP bidufasha kurwanya ya mirire mibi nanone ukareba n'imyumvire y'abaturage igenda ihinduka ku bijyanye n'imyumvire kugeza kuri ubu ngubu hari uburyo nk'abaturage busanga kuko biza nk'uko wabivuze muri aka gace muriza mu karere ka Ngororero ariko ugasanga umubyeyi ntazi gutegura indyo yuzuye hakorwa iki ese mu bigeze hehe abaturage barabyumva cyangwa baracyumva ko kurya neza ari ukurya za nyama ukarya uburyo kandi ugasanga bya bindi barya bidatuma abana babaho neza mu bigeze hehe mu bijyanye n'imyumvire yego murakoze cyane nk'uko natangiye mbivuga wasangaga umuturage yumva ko kurya neza ni ukurya umuceri kuko umuceri ntabwo dukunze kuwuhinga iwacu akumva ko ni ukurya inyama byonyine nyamara tugira imboga za dodo tugira na kare navuze keramo ibitoki tugira imineke tugira imbuto ziribwa zitandukanye hera ibinyomoro byinshi hera amacunga n'ibindi rero imbaraga twazishyize mu kwigisha no guhamagurwa abaturage bacu kugira ngo bamenye kuvanga ibyo iyo ndyo bavange bamenye ibyo yuzuye ibigizwe n'iki ubu rero nicyo cyadufashije kurwanya imirire mibi uyu munsi rero intambwe yaratewe nk'uko nabivuze imyumvire yarahindutse imyumvire igenda ihinduka bose si ijana ku ijana kuko birumvikana abantu ntibumvira rimwe ariko urabona ko bigenda bihinduka babana twabonaga imirire mibi uyu munsi wa none ntabwo ari ko bikimeze tukiri ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage buryo umuntu afite ubuzima bwiza umuyobozi aba afite aba agomba no kuba afite ibijyanye n'isuku n'isukura mu karere ka Ngororero ibijyanye n'isuku n'isukura muhagaze he ese abaturage bafite ubwiherero bwujuje ibisabwa cyangwa niba wundi usanga bafite ubwiherero burangaye cyangwa budasukuye byifashe bite murakoze cyane iyo tuvuze isuku ako kanya duhita twumva amazi amazi meza tugeze kuri 70% byumvikane turacyafite 30 batabona amazi meza nk'uko bikwiriye ariko imihigo y'akarere yose tugenda tuyishyira mu gushaka uko ya 30 nayo ivamo rero wareba ku bijyanye n'isuku n'isukura buriya imirire mibi n'isuku nkeya birajyana ni ukuvuga muri kwa guhindura biruzuzanya sinzi niba ariko twabyita muri kwa guhindura ya mirire ya myumvire harimo no kujyana n'isuku ku buryo ubu ngubu abaturage dukomeza kubatoza ko bagomba kugira isuku birumvikana byakubitana noneho n'ibi bihe turimo byo kurwanya iki cyorezo nacyo kikerezo COVID-19 bisaba ko wa muturage agira isuku ihambaye agira isuku yumvikana ubu rero icyo dukora dufite amatsinda yashyizweho agenda akurikirana urugo ku rundi ku
kugira ngo batoze abaturage bacu kugira isuku ku buryo burambye ariko nanone kugira ngo bumve ku isuku ihoraho kandi isuku ari isoko y'ubuzima icyo cyose umuntu adafite isuku umwanda ushobora kwinjira muri ya miriyo miri cyane ko twabonye ko hajya gahinjiramo n'indwara zituruka ku isuku nkeya nanone muri uko kurwanya izo ndwara no kurwanya miriyo mibi kwifashisha ibikundera gusa biboneka mu karere umunsi wa none dufite ibigo 15 biri mu karere byumvikane ko uyu munsi buri murenge n'iburu ufite ikigondera gusa ndetse ubu ni bikanarenga tukagira rero n'ibitaro bibiri nabyo bikora neza dukeneye kuvugurura ariko uyu munsi bitanga serivisi ku baturage dufite poste de santé 26 muri zo 18 zirakora izindi turiho tukuvugana na minisante kugira ngo tubone abantu bo kuza kuzikoramo ku buryo dutekereza ko uyu mwaka ujya mu kwa 12 k'uyu mwaka zose zaba zikora kuko zubatswe ku byifuzo by'abaturage aho bavugaga batangaha kugira ngo tugere ku bitaro kugira ngo tugere twivuriza biragoye nibwo bwabo bagiye bahitamo aho tuzubaka ubwo rero murumva ibyo byose ntibizadufasha ariko twongera twiyongeraho abajyanama b'ubuzima badufasha umunsi ku wundi aho buri mudugudu ufite abajyanama 4 bakora neza bafasha muri ya soko noneho hakajya nanone n'andi matsinda atandukanye inshuti z'umuryango aya n'amatsinda atandukanye agenda dufasha twareba noneho icyo bita isibo buri sibo ikabikurikirana ubuzima bw'abaturage b'iwabo urumva rero uko bimeze dukomeje gushyiramo imbaraga nk'uko twabivuze isuku nkeya twayirwanya tukagira isuku imeze neza tukiri mu bijyanye n'ibiro myiza y'abaturage urebye kugeza kuri ubu ngubu iyo abantu babayeho neza usanga abana babo babasha no kujya mu mashuri bakiga ibijyanye n'uburezi ibyo bihagaze bite ku bikorwa remezo by'abari amashuri ndetse n'ibindi abana bo mu karere ka Ngororero bose bari kwitabira kujya ku ishuri murakoze bigaragara ko mu ntangiro abana bagitangira amashuri mu kwezi kwa mbere tuba dufite abana bagera ku 500 bari bataritabira ishuri ariko si uko aho kwigira hatari hahari nubwo hari ibibazo tugenda dukemura iyo urebye mu karere tumaze kugira amashuri ya secondaire 43 tukagira TVT 9 primaire ni ibigo 103 ndetse n'amashuri matoya y'abana muri karitiyene 110 ibyo rero bigaragaza uburyo ki abana kwiga babiboroheye ariko nubwo bimeze bityo ubu nubwo tukongera amashuri ku buryo dutekereza ko nabo abana bavaga mu ishuri kubera bajya kure ntabwo bizongera kubaho urugendo rurerure ndetse n'umwana wavaga mu ishuri kubera ko umwarimu adashoboye kumukurikirana mu ishuri umubare munini w'abana ubwo nabyo byakemutse tukubaka ibyumba 640 111 turabyujuje igihe isakaro turi kuvugana n'ababishinzwe kugira ngo dushyireho isakaro ku buryo mu kwa 9 abana bazi cyane rwose turi tayari ahubwo noneho na 566 nabyo twatangiye mu kwezi kwa 6 nabyo turagomba kubyigiramo muri uku kwezi kwa 9 abana bakabyigiramo ibyo byumba byose byongeye bizatuma ubucucike bw'abana mu ishuri bugabanuka umwarimu washobora gukurikirana neza abana b'umubare birumvikana umubare wumvikana umubare mutoya ariko nanone ba bana bajyaga kure bakora urugendo runini imvura yabo niyo ubona uko bagenda navuze ko akarere kacu na akarere k'imisozi miremire usanga igihe imvura iguye ya misozi imanura amazi mu bibaya amazi akuzura ku buryo ajya atwarana n'abantu umwana akagira impungenge zo kujya kwiga ariko imvura yaguye ariko ayo mashuri tuba twubaka arakemura icyo kibazo reka tuve ku bijyanye n'ibiro myiza y'abaturage ariko nanone tutarabivaho hatugiye turi mu mwaka wo kwishyura ubwisungane mu kwivuza kugeza kuri ubu mu karere ka Ngororero bihagaze gute abamaze kwishyura ubwisungane mu kwivuza ni bangahe se abantu barabyitabira cyangwa iki cyorezo wenda cyabakomye mu nkokora bavuga bati nta mafaranga dufite byifashe bite murakoze cyane iyo urebye ntabwo icyorezo cyatukomye mu nkokora ahubwo icyorezo cyatuma ahubwo abantu n'utayatangaga yatanga kuko yaje ikintu kibangamiye ubuzima n'umuturage yagombye kumva ko ubwabyo yagombye kuyatanga ku buryo bwihuse iyo urebye rero umwaka washize twari kuri 82.3% uyu munsi tugeze kuri 41% mu mibare twari dufite ku mugoroba byumvikane ko turacyari hasi birumvikana ariko turi gushyiramo imbaraga kugira ngo nibura ku kwezi kwa 7
kurangira abantu twazamutse twongeye gusubira hejuru ahangaha 41 ndavuga abaturage bitangira mitiweli navanyemo babandi bari tahirihira bafashwa ku byo gutandukanye kubyo bashyize usanga bibashyizemo usanga tukuri 58 ariko twebwe tureba cyane cyane ahangaha kuko to twifuza ko abaturage bacu bagira ya myumvire bazamura imyumvire gutanga mitiweli ku neza uyu munsi rero abaturage bangorerero ntabwo bacitse intege mu gutanga mitiweli ahubwo wenda ikiba kibiteye nuko ni bwa bukangurambaga buba bwaratinze bakajya bati turacyafite igihe ariko ubu ngubu icyo turi gukora dufatanyije na ya matsinda navuze n'ubuyobozi bw'ibanze turi kuganira n'abaturage kugira ngo batange mitiweli noneho aba basigaye nabo bayitange kandi ku buryo bwihuse bityo umuturage yicare azi neza ko afite ubuzima ariko azi neza ko afite ubwishingizi Nyarika afikeze kubijyanye n'ibikorwa remezo burya ibikorwa remezo ngiye bituma no buzima bw'abaturage nabwo babasha kubaho neza kugeza kuri mu karere ka Ngororero mu bikorwa remezo muhagaze gute mu mihanda amazi byo bihagaze gute Murakoze cyane mpereye ku mihanda mu karere ka Ngororero na karere ntago dufite kaburimbo nyinshi ariko ufite turayishimiye kuko dufite kaburimbo kugeza ku birometero 632 ubundi iyo urebye 2010 na mbere yaho akarere ntabwo tuba tuzi ko kaburimbo isa ariko ubu ngubu turashobora kujya Muhanga uri muri kaburimbo kaza Rubavu ni kaburimbo murabona ko ni intambwe ishimishije imyaka 10 irashize hari umuntu ubonye kaburimbo bwa mbere mu karere ka Ngororero byo muvuga ni uko imihanda y'igitaka dufite ibirometero 528 ni imihanda twagiye dukora ku bufatanye na VUP mishinga ya VUP yagiye idufasha cyane ariko nanone dufatanyije n'imiganda y'abaturage iyi mihanda rero ifite umumaro munini kuko ituma umusaruro ugera ku isoko ku buryo bwihuse imihahirane hagati y'abaturage bigenda neza gusa hariho imbogamizi kuko ari akarere gafite imisozi miremire twagiye duhura n'ibiza bitandukanye no mu gihe cyashize twahuye n'ibiza imihanda imwe y'ibiraro biracika ariko umunsi dukorana n'inzego zidufasha abaturage bashoboye gukora ibiraro barabikoze bishatsemo imbaraga zirenze iz'abaturage nabwo tugukorana n'inzego zo kudufasha kandi turiteguye ko bizagenda neza iyo urebye rero ku bijyanye n'imiturire nabwo sinabura kukivuga kuko iyo misozi miremire umuntu ashobora kuvuga ati se muyituramo mute mu rwego rwo kugira ngo abaturage bacu batongera guhura n'ibiza kandi banature n'ahantu heza dufatanyije na Rwanda Housing ubu uyu munsi wa none dufite imidugudu 194 yateguwe yateganijwe ahantu hatandukanye uwo muturage wa Ngororero ntago apfa kubaka arubaka agasaba icyangombwa kandi icyo cyangombwa ntikishyurwa cyane cyane navuga mu mirenge itari mu mujyi kuko tugira imirenge ibiri ifite ikora ku mujyi iyo mirenge rero umuturage mu kubaka mbere bajyaga bubaka uko bishakiye ariko umunsi wa none bubaka babanje gusaba icyangombwa kugira ngo bature muri ya midugudu ibyo rero nabyo tubona ari intambwe ishimishije kuko ntabwo umuntu n'umwe wapfa gutura uko yishakiye kandi muri kwa gutura tumugira inama kugira ngo yubake bijyanye n'igihe kandi bishobora kumufasha kugira ngo inzu itamugwaho urebye rero navuga ko mu bikorwa remezo ni byinshi umuntu yavuga dufite abafatanyabikorwa PSF iradufasha yubatse amazu meza ashobora kuza ukarara hari amahoteli muri Ngororero abantu bibwira ko amahoteli ari ku mazi gusa ariko dufite hoteli mu Ngororero zitandukanye zakira abantu umunsi ku wundi Ngororero n'akarere kagendwa kandi gahora kiteguye kwakira abashyitsi amashanyarazi ugeze ku mubare wa kangahe amashanyarazi urebye 29 tuba dufite turi kuri 4% ariko umunsi wa none tugeze kuri 35% nabwo ko birumvikana bigaragara ko tukiri hasi ariko nuko buriya abumwe ibyo mvuga uyu mubare mvuze ndawugeranya n'abaturage bacu bamaze kubona amashanyarazi ariko murazi ariko iyo hamaze kuza amashanyarazi insinga zimaze kugera mu murenge abaturage uburyo bwo gufata amashanyarazi burihuta byibuze se muri iyo mirenge 13 yo mu karere ka Ngororero yose yamaze kugeramo uwo muriro nubwo bitaragera ku baturage bose yego iyi mirenge yose kwa 13 ifite amashanyarazi serivisi zitangwa dukoresha ubura buryo bw'ikoranabuhanga kandi imirenge kwa 13 yose ifite interineti nubwo dufite 31% murumva ko iby'ingenzi byarakozwe nanone tukagira n'utugari twubatswe natwo muri iki gihe dufite utugari 52 tumaze kugira interineti
kuki dutanga serivisi neza muri twa tone 73. Ubwo rero icyo dushyize imbere ni ukugira ngo twose tubashe kubona internet uyu mwaka. Tuba twavuze ko mu mihigo y'uyu mwaka tuvuyemo twagomba kuba tugari twese dufite internet, ariko kubera ibiza n'izindi mpamvu zagiye zituma ibikorwa bitakomeza gukorwa neza byatumye tudashobora kugera kuri uwo mubare twifuza. Ariko uyu munsi tukaba turihuta kugira ngo nibura ukwezi kwa munani usige buri kagari ka Ngororero gafite internet n'andi atari amashanyarazi twakoresheje off grid y'amashanyarazi y'imirasire, kuko nayo aradufasha cyane kugira ngo wa muturage udashoboye kubona amashanyarazi aturuka amashanyarazi ya on grid abashe kubona amashanyarazi noneho aturuka ku mirasire y'izuba. Bigeze ko muza ku bijyanye no gutuza abaturage mu midugudu, barabyumva kubatuza mu midugudu ko hari ukuntu usanga benshi bavuga bati batujyana mu midugudu ariko ugasanga ntabwo ubutaka dufite bwo guhinga mu karere ka Ngororero. Ibijyanye no gutuza mu midugudu harabyumva? Murakoze. Gutura mu midugudu abaturage barabyumva. Mbere byari imbogamizi, umuturage avuga ati njyewe niho data na mama bampaye cyangwa niho bavukiye baransazira nanjye nzahaguma. Ariko bijyanye n'ibiza twahuye nabyo byagiye rimwe na rimwe bidutwara ubuzima bw'abantu, ubundi bikangiriza amazu bakabibona. Uyu munsi wa none buri muturage arashaka gutura mu mudugudu, noneho n'udafite inzu mu mudugudu uyu munsi arakora ibishoboka byose agakodesha ariko akaza gutura mu mudugudu kugira ngo arinde ubuzima bwiwe. Barabyumva rwose. Igisigaye ni uko nk'abayobozi tugomba gukomeza gufatanya tunareba nawe ubundi udafite ubushobozi kugira ngo habeho imiganda n'ibikorwa bitandukanye bimufasha gutuma nawe abona abatura. Umuntu usuye akarere ka Ngororero nk'umuntu waba uhageze bwa mbere, tujye ku byiza nyaburanga bigize akarere ka Ngororero, yasura ibihe bice bihagana he? Ni murakoze cyane. Nibyo koko ubukerarugendo mu karere ka Ngororero burahari. Dufite parike nasiyonali y'igihugu igice cya Gishwati na Mukura. Iyo ni parike nshyashya abantu bataramenya, ariko ushobora kugeramo ukabonamo inyamaswa nziza, ukabona inzuri nziza za Gishwati zimeze neza. Urashobora kuza mu Ngororero kandi ugasura umukore wa Rwabugiri. Umukore wa Rwabugiri isiti imeze neza, turiho dutunganya. Naho Kigeri wa kane Rwabugiri yahuriye n'umuzungu wageze mu Rwanda bwa mbere von Gotzen w'Umudage. Aho rero kugira ngo amateka atazibagirana twahubatse hoteli imeze neza uyu munsi wa none turiho itaratangira gukora, ariko tuba dukora ibishoboka byose kugira ngo itangire ikore kandi izacumbikira abantu bashobora kujya muri ya parike nasiyonali ya Gishwati ndetse na Mukura. Aho rero bashobora gusura, ubundi ugasura imisozi myiza ya Ngororero, ugasura imigezi itandukanye, ubona ukuntu igisuka hagati y'imisozi, ubwiza nyaburanga burahari. Ni ukuvuga ngo umuntu aramutse ahatembereye ntabwo yabura ahantu heza, hari n'amahumbezi mwatwikore n'ahantu ni akarere kagizwe n'amazi, nibaza ko haba hari n'akayaga. Akayaga karahari gaturutse no muri ya misozi n'amashyamba meza ateye kuri iyo misozi. Ibyiza nyaburanga rwose birahari, uwasura akarere yahava yishimye. Kugeze gukomoza ku bijyanye n'ubuhinzi byo mu karere ka Ngororero, abaturage basha kubona kugeza umusaruro wabo ku masoko, ibyo byo bahinga umunsi ku munsi babasha kubyaza umusaruro gute? Murakoze. Kuko nabivuze, mu karere dufite ubuhinzi bwibanda cyane cyane ku bihingwa ngandurarugo. Ibihingwa umuturage ahinga agahita abikoresha ako kanya. Rero kugira ngo bigere ku masoko, kuko twavuze ko dufite imihanda igera ku birometero 528 bifashishwa imihanda kandi dufite n'amasoko ibyo bihingwa bizaho. Kugeza umunsi wa none dufite amasoko ya kijyambere 6, tukagira amasoko matoya ariko nayo yubakiye 5 kandi ari mu mirenge itandukanye, ku buryo abaturage kuva mu murenge umwe bajya ku isoko riri mu murenge w'iwabo biroroshye. Hanyuma nanone n'imodoka zivana wa musaruro ahandi kuri rya soko ziwujyana ahantu hatandukanye, nabyo murumva ko iyi mihanda iradufasha. Nk'uko navuze, usibye kuba yarahuye n'ibiza hamwe na hamwe, ariko iyi mihanda idufasha kugeza umusaruro ku isoko ku buryo ubona abaturage barabyishimiye, kuko umuhanda murazi akamaro kawo. Umuturage ntabwo akikorera umutwaro ngo akore ibirometero birebire,
kuko abafite imodoka bakose imodoka bafite amatayatsu abaturage bashize imbaraga mu bikorwa bitandukanye buri wese ari imbere kugira ngo atere imbere murakoze dusa rero abagana ku musozo reka turi noneho uburyo bwo kwidagadura mu karere ka Ngororero abantu bidagadura gute murakoze cyane mu karere ka Ngororero tugira ikibuga turikubaka stade ya Ngororero ni stade mu minsi yashize twari dusa nk'abayisoje ariko dusigaje guteramo ubwatsi bumeze neza kugira ngo abakina bazakinemo neza uyu munsi wa none hari umuntu ushobora kubona ko ibiza byayikubise akagira ngo ducitse intege ntizongera gukora kuko na karere gafite imisozi miremire ubutaka bwaratengutse buyinyuraho ariko ubu turi gutegura kugira ngo muri iki gihe cy'izuba twongere tuyitunganye ku buryo abantu bazayikeneraho ikindi nanone akarere ka Ngororero n'akarere k'imisozi ku buryo korohereza cyane kwirukanka ku maguru atletisme hari icyo dufite cyitwa 20 km do mukore ni amarushanwa ajyaza buri mwaka hanyuma abantu bakirukanka baturutse ku biro by'akarere bakagera kuri ya hoteli navuze ya hoteli navuze umukore wa Rwabugiri niyo mpamvu twabyise 20 km do mukore ni ukuvuga ngo aho rero bituma urubyiruko rw'iwacu mu Ngororero rushyira imbaraga birumvikana barirukanka ndetse bagatwara n'ibikombe bagatwara n'imidari ni ukuvuga ngo nanone usibye icyo turiho tugutegura uko twazajya urubyiruko rwacu rwazajya kugenda no ku magare kugenda no ku magare byo ntibiratangira ngo bifate imbaraga birashoboka ko ari abanyangorero bashobora kuba bajya hirya no hino bakazana hano Rubavu cyangwa bakajya Muhanga n'ahandi ariko turifuza kubitangiza natwe kugira ngo urubyiruko rwacu abone aho rwitoreza bityo narwo rubashe kwiteza imbere yego naho muri atletisme dufite abana batwara imidari mu marushanwa atandukanye ku buryo twizera ko n'ubundi n'imisozi miremire kwirukanka yahagirafungwa kuri rukanka rwose abantu bamaze kumenyera yego muri rusange twarebye ubuzima bw'abaturage batuye mu karere ka Ngororero twabonye n'iterambere bamaze kugeraho ibikorwa remezo ni byinshi tumaze no kubona ibijyanye n'ubukerarugendo ibice bitandukanye wasura mu karere ka Ngororero mu ntara y'iburengerazuba noneho reka tujye kuri iki cyorezo cya covid-19 muzi ko kiri mu Rwanda ndetse no ku isi ni icyorezo gihangayikishije isi ndetse n'u Rwanda muri rusange mu karere ka Ngororero mugeze he muhangana nacyo murakoze cyane nk'uko mubivuze icyo cyorezo nta muntu n'umwe kitatera ubwoba ariko si uko cyamutera ubwoba ngo aceceke ubwo iyo umaze kubona kiguteye ubwoba wishyiramo imbaraga zituma nawe ukoresha imbaraga zose kakavamo kujenjeka natwe rero mu karere ka Ngororero aho amabwiriza yo kurwanya covid-19 yatangiwe natwe twashyize mu bikorwa yaba mu masoko uburyo bwo kugira ngo abaturage bacu mu gihe baremye isoko barabizi neza ko nta usubiza undi barabizi neza ko bagomba kwicara batandukanye cyangwa ibyo bakora byose bakaba batandukanye nibura metero n'igice hagati y'umuntu n'undi barabizi neza ko mbere yo kwinjira mu isoko barabanza gukaraba amazi meza n'isabune ibyo bamaze kumenyera kandi bazi neza ko umuturage wese wo mu Ngororero agomba kwambara agapfukamunwa uko asohotse mu rugo ibyo rero ayo mabwiriza dufatanyije n'inzego z'ibanze inzego dukorana umunsi ku wundi twongera kwibutsa abaturage bacu kuko barabizi imizi ya mbere n'uwabonaga abantu babifata nk'ibyoroshye ariko nyuma yo kugenda bakurikirana amakuru atandukanye amabwiriza agiye atangwa ndetse n'uko natwe twagiye tubasobanurira inzego z'ibanze mu midugudu mu masibo n'ahandi no mu bindi byiciro by'abaturage ubu ngubu abaturage bacu bamaze kumenya neza ko bagomba kurwanya covid-19 bakabana nayo ibicira imirimo ariko nanone bagakora ibishoboka byose kugira ngo batagira ushobora kwandura cyangwa akanduza undi yego ni ingamba rero dufatiye hamwe twese kandi duhura kenshi dukoresha uburyo bwashyizwe bw'ikoranabuhanga ariko nanone guhura n'amatsinda matoya kugira ngo abantu tuganire kuri icyo cyorezo tujye inama turebe uko bikorwa ariko ntitwavuga ko uyu munsi wa none tudafite abantu batarasobanukirwa turabafite cyangwa bakabasobanukira ariko batubahiriza neza amabwiriza niyo mpamvu twongera kwibutsa abantu neza ko bagomba kuyubahiriza bakayubahiriza utubare turafunze birazwi ariko tujye dufata abantu bimura utubare bakatujyana mu ngo zabo ahantu hatandukanye ibyo tujye duhura nabyo ariko umunsi ku wundi tugenda bigenda bikosoka kandi abaturage bakagenda babyumva tuributsa abantu nk'abo rero batabyumva kongera kumva neza ko iki cyorezo kiduhangayikishije twese kandi kukirwanya uruhare rwa buri wese bitagomba guharirwa abayobozi guharirwa abantu bamwe
buri wese agomba kubyumva kugira ngo noneho nitumara kukirwanya neza bizatume n'abana bacu batangira neza mu kwa cyenda bizatume imirimo imwe n'imwe yagihagarara yongera igakora kugira ngo ubuzima bw'abaturage bukomeze bumererwe neza. Hari ahantu hagenwe mu karere ka Ngororero wenda abantu bafite icyorezo bashobora kwakirirwa abaketswe se ko bahuye n'abantu cyangwa hari ahandi mu mubohereza mu bindi bice? Murakoze. Nk'uko nabivuze mu gukurikirana neza ko nta muntu wanduye cyangwa ko twirinda neza twashyize icyo twise command post nk'uko n'ahandi byagiye biba ku rwego rw'akarere ikora amasaha 28 kuri 28 dufite telefone itishyura 3345 aho umuturage wa Ngororero ahabonye bidasanzwe agomba kutubwira iyo ni telefone yiyongera kuri ya telefone n'ubundi isanzwe ya Minisiteri y'Ubuzima yongeye n'iy'akarere ka Ngororero uhamagara ufite umuriro wonyine gusa muri telefone ugahamagara hanyuma ugatanga amakuru kandi twashyizeho n'amatsinda ashobora guhita atabara yegera abaturage ku buryo bwihuse dufatanyije na bya bitaro nk'uko nabivuze ya centre de santé abajyanama b'ubuzima n'abayobozi muri rusange rero ibyo bituma tubona tubasha kwirinda ku buryo bwo nyabwo twirinda ku buryo nyabwo bituma kuko uko gukurikirana umunsi ku wundi bituma tumenya amakuru y'abaturage bose bacu umunsi ku wundi ku bijyanye rero n'umuturage ushobora kuba akekwa cyangwa yafashwe agomba kujya turacyafite amahirwe mu karere ka Ngororero kugeza uyu munsi nta muntu urabonekamo ariko twariteguye dufite isolation room ebyiri zitandukanye n'ibitaro cyangwa se ahantu dushobora gushyira abantu hari ibyangombwa byose bitandukanye n'ibitaro ibyo izo niziyongera ku z'ibitaro kuko buri bitaro bifite icyumba bishobora gucungiramo umuntu waketswe agapimwa ya minsi yarangira 14 akabona gusubira mu buzima busanzwe natwe rero turazifite kandi zirakora tujya tugira abaturage bacu bishobora kugaragara ko baturutse mu bihugu duhana imbibi akaza yanyuze mu nzira zitanazwi cyangwa se akaba yaturutse muri ka karere kashyizwe mu kato uwo muturage mu gihe yaje ntabwo aza ngo ajye mu muryango we kuko tuba dutekereza ko ashobora kuba yakwanduza abandi ajya rero handi hateganijwe akamara cya gihe agakurikiranwa n'abaganga umunsi ku wundi agapimwa yagaragara ko yabaye muzima uwo muturage akongera akabona gusanga abandi usibye n'ibyo rero mu ngo zacu mu baturage bamaze kubimenyera iyo umuntu avuye mu mujyi bikagaragara ko yabaye ahantu hari igihe kirekire akaba ari mushya yinjiye mu karere abaturage barabizi hari ukuntu umuturage yishyura mu kato ari we mu rugo akaba azi neza ko mu gihe cy'iminsi 14 azaba aretse gukora ingendo azaba aretse guhura n'abantu cyane mu rwego rwo kugira ngo mu gihe yaba yanduye aba ashobora gukurikirana atagira n'uwo yanduza ariko muri ya minsi nanone akaba akurikiranwa n'ibitaro na centre de santé mwegereye ubwo bwose ni uburyo bwagiye bushyirwaho kugira ngo hatazagira umuturage wacu ushobora kuza ari umwe akaba yakwanduza abandi cyangwa twagize ibyago ya covid yinjiye mu karere ikaba ishobora gufata abantu icyarimwe mu gihe gitoya hari uburyo mu bice bitandukanye aho covid 19 yari itaragera wasanga abaturage bavuga ati twegese ko ntayihari iri mu gace runaka ugasanga bari gusa nk'aho babiharira abandi abaturage nabo bo mu karere ka Ngororero barabyumva nubwo idahari ko bagomba kwirinda koko ugakurikiza ayo mabwiriza umunsi ku munsi murakoze cyane aha navuga ko abaturage bacu barabyumva n'utabyumva kwe kubyumva kubera ko kuba covid itari iwacu bishoboka ko atari kuvuga ko nta muntu yanduye wahageze ahubwo ashoboka ko yarahageze agasanga twaririnze bityo ntagiho yanduza rero ntabwo kuvuga ko itaraboneka nta muturage barayisangaho ntabwo byatuma umuturage atirinda ahubwo ntekereza ko bimuha kwirinda kurushaho kuko igihe icyo ari cyo cyose tuzi kuyirwaye indwara ukuntu yandura isoko rya Ngororero ririmo abantu batandukanye rishobora guturukamo abantu baturutse Muhanga baturutse Kigali dufite za gare zitandukanye zakira abaturage umunsi ku wundi dufite amajanse akorera mu Ngororero atandukanye yakira abantu ahose bigaragara ko uburyo bwo kwandura tutabaye maso natwe burahari ahubwo abantu dukomeza kwirinda kugira ngo hatagira uwakwandura reka gushimire cyane tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ishusho y'akarere turi kuganira n'umuyobozi w'akarere ka Ngororero ubutumwa muha abaturage ni ubuhe by'umwihariko abaturage bo mu karere muyoboye murakoze cyane icya mbere turabanza twibutsa abaturage ko iki cyorezo tuba duhanganye nacyo ari icyorezo buri wese agomba guhangana nacyo
kitareba umwana kitareba umusaza kitareba umuntu uwari wese wenyine ahubwo kitureba twese kitureba twese buri wese yumva ko icyo cyose kukirwanya n'inshingano ze niba dufashe rero dufatanye twese ikindi nanone murazi neza ko amabwiriza yo kurwanya covid muri iki gihe turi mu gihe cyo gufungura insengero kugira ngo abantu bongere gusenga turasaba abaturage rero kubahiriza amabwiriza yatanzwe hari timu y'umurenge igomba kubanza yareba ko buri rusengero rwujuje ibisabwa hanyuma timu y'umurenge igatanga raporo ku karere akarere nako kakihutira gukora gusura cyangwa no kureba ko bya bindi byakozwe byubahirijwe neza hanyuma kagatanga uburenganzira umuntu rero ufungura aho basengera agomba kuba afite icyangombwa yahawe na karere turasaba rero abaturage bacu ko bubahiriza ayo mabwiriza kugira ngo bishobore kugenda neza kubera ko mu rusengero si ho hakwiye kwandurira abantu ahubwo mu rusengero bakagombye kuhavana umugisha ntibakwiye kuhavana covid ibyo rero amabwiriza ntibayubahirize neza ikindi nanone nyuma kubahiriza amabwiriza twinjiye mu iterambere ry'akarere turifuza turasaba abaturage ba Ngororero gukomeza gukora nk'uko babisanganywe bakomeze gukora hari ibikorwa byinshi bituma umuturage ashobora kuva mu bukene yaba ibikorwa leta itera inkunga aho abaturage ibikorwa bya VUP byo kubaka amashuri hari ibikorwa bitandukanye biri gukorwa turifuza ko buri muturage ugize umugisha akabona amafaranga ayo mafaranga yakoreshe neza ntitwerwaye tubikoreshe neza ibyo tubonye kugira ngo turusheho gutera imbere mu iterambere ikindi nanone turakomeza kubashimira kuko abaturage bacu ba Ngororero dukomeje kubatira ubumwe bwacu dukomeze kubatira umutekano twese dushyize hamwe kugira ngo twiteze imbere kandi ari nako dutera inkunga wa muturage wacu uri hasi kuko abaturage ba Ngororero wa muturage udafite ubushobozi dukora umuganda tukamwubakira dufite abaturage twubakiye muri iki gihe umwaka washize nubwo dufite abandi baturage tuzubakira basenywe n'ibiza badafite n'ubushobozi ariko muri uwo muganda wacu tukagenda dufashanya tukabikora neza ikindi n'abaturage abaturage ubuyobozi nabwo bukazamo ariko abaturage uruhare runini bw'abaturage burahari abayobozi wenda bakazana amabati abaturage bakora n'ibindi bisigaye turi kubaka amashuri turifuza ko abaturage amashuri nayo abana bacu ni ngombwa ko tugira uruhare mu kubaka ayo mashuri ariko nanone n'igihe kitangira abana bacu bose bakazajya mu ishuri rero ibikorwa bihari ni byinshi bisaba ko buri wese agomba kubigiramo uruhare kandi kugira ngo twese dufatanye twubake akarere kacu murakoze murakoze cyane arakoze umuyobozi w'akarere ka Ngororero ndayabaje Godfrey reka ngushimire cyane umwanya tumaranye ikiganiro tugiranye nizera ko abadukurikiye aho muri mwese by'umwihariko abatuye mu karere ka Ngororero uko umuyobozi abivuze twizere ko ariko bimeze kandi tuzi neza ko muri iki gihe mukomeje kwirinda mukomerezaho kuko kugeza kuri ubu niba nta muntu uragaragara nuko hari uruhare mwabigizemo haba ari umuyobozi ndetse n'umuturage muri rusange reka mbashime mwese twabanye muri iki kiganiro ishusho y'akarere ndagushimiye cyane meya nakoze cyane namwe turabashimiye nitugaruka kandi muzongere gutwakire utazaza muri Ngororero noneho tuze no gusura mu mahoteli karibu muri Ngororero rwose BTN karibu murakoze cyane reka mbashimire turacyari mu ntara y'iburengerazuba turaza kuganira kandi mu isaha ikurikiraho n'umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Yenari Liliane iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza murakoze.